ariko ndagambira abantu mushidikanya usinyimwe inzoga narakijijwe kukira video yampaye amateka yo kugira nabonye ko gukorera imana nabiza n'umwaku kuyikorera neza bikaza no mugisha niko bimeze sinyimwe inzoga sinyigendera muri bira bigare nsezeye konegisiyo yose y'abantu twajyanye mu kabari turayiciye rwose nsezeye konegisiyo nabantu bamunyumve mu neza amatwi ntuzamamagara inshuti yanjye umbwire ngo ngone tujye gusangira icupa ntabwo mbikeneye sinshaka umuhanuzi uzamamagara ambwira ngo ngone tujye mu bagore oya ntabwo nigeze nsambana ariko hari ibigambo by'ibihwehwe byanyuze kuri YouTube jewe guhera uyu munsi wa none ngiye kumu Kristo muzima ariko mu pasteri wambatije bandare waneje ibyaha n'imikoshi n'ibiki byose byo kugira ngo nkwike kubera iki nawe ntabwo akijijwe umwe ko Imana yansabye ko nzasubira muri Yorodani reka reka nkungira nkabatizwa kuko nabatijwe n'abantu ngo niba ari abadive ngo niba ari abaki ndagushakira mu pasteri ugomba kukubatiza ndashaka kubatizwa nkajya mu nzira y'Imana nkavuga Imana nzindimo neza sha umva ibyo ndabikora kuko ndabizi ko ndi umuhanuzi ndabanza kujyane kwa Asiya usaba imbabazi muri kumwe nuvayo dushake Yorodani Unchaka pasteri akubatize icyo byose byo pasteri fitu bahamya bwiza burya haraba pasteri bakora ibyo bintu subwo ari nabakoze b'Imana yego nyirigabo barahari bajya no kugatuti reka bakabwiriza bagahanura banyoye suruduwiri banyoye donda ubwonko banyoye umumanura jipo ye banyoye mukubita umwice umumanura jipo harya ni inzoga nayo ni bwa buryo gunywa nyine ugasanga wavamvaye uri gufata umukristo wawe ukamubwira ibigambo by'ibihoho bidahura yo umumanura jipo barahari rwose banywa inzoga sinje kuzamamaza ariko barahari ba pasteli benshi ni nabo bajya bambwira ati wamugirigiri wakane ko mwishyamba uri umuhindi mushyashya wikiyemera mu bantu twabanye kandi bona ngiye kubavuga ngiye kumumbura igitabo mbanze mbavuge bose ndaje mbavuge kandi tumusaba umugisha wo kuzahura nuri ya mubyeyi yahemukiye Asia ndakwinginze kugira ngo ubwo hazaba habonetse mwami Imana ugusaba ubusabe busaba Asia gurana Noeli uzagendera umutima wa Asia kugira ngo uburakari bwose yagize ku bwa Noeli umwuka wera azabucururutse ahubwo Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira urabona ko twicanye rero na prophet ni umuhanuzi ni we tugiye kuganira tuganira ku bintu bigiye bitandukanye ni munyemerere dutangire tumusuhuza tumuhereze ikaze ku Iyobokamana TV nohe wiriwe neza kandi uraho urakomeye wamfurawe turamahoro turashima Imana suhuje abakunzi bose b'Iyobokamana TV bahiririye biyumvamo umugisha w'Imana amakuru ni meza nge prophet Noeli byukura bagirane umushakamba utagira imbeho mu nda icyo gere ku rugamba Yesu arandinze nuko icyo ni kivugo cyawe se yes ukunsuhuje rero prophet Noeli reka namwe mwese abari ko mbasuhuza abari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali ndetse n'abandi bari mu bihugu bituranye n'u Rwanda ndetse n'ibyo n'ibyakure ku mugabane wa Afurika no ku yindi mugabane muri Canada, Amerika, Australia ku mugabane w'Iburayi tutibagiwe abari ku mugabane wa Asia turavuze ngo mwese Imana igikomeza guhira imirimo y'amaboko yanyu wa ureba ikiganiro nk'icyo ukabubabaye usenge kandi wizere ko Imana yagitabara abandi bantu nawe izagutabara ntabwo ari wowe uzigirizaho nkana ijambo ryayo rivuga neza yuko niyo ibabaje umuntu itabikora iteka igeraho ikamugirira ibambe ngo ikamwishimisha ibyishimo bingana n'igihe yababarijwe imyaka y'ibyago ikayivunja ibyishimo wowe wishimye rero ujye ukunda gutabarana n'abantu bababaye kuko wa muririmbyi yararirimbye ngo abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bagabana umugisha w'Imana ni indirimbo yo mu gitabo cy'indirimbo ushobora kuyisanga kuri YouTube channel ya Bikemu wa Yesu ya yisubiyemo yitwa hari umwami wa kera muri icyo gitero niho uri buze gusangamo kimwe muri byo ko abajyana na Yesu gutabara abandi bagabana umugisha w'Imana waraho ngaho urahakura n'amateka y'iyi ndirimbo nohe umeze neza rero ndashima Imana ndakubona cyane kuko hano harasa neza ahanga iyo ngo yitwa BMB BMB ubwo ni bikemu bikemu bise yindi ubwo harya ni ibiki BMB ubwo urumva ni kwa kuno na producer ni bikemu music abantu amakurari abahanzi abantu mushaka kuzamuka udafite ubushobozi bwo kujya kwa element yego mugane bikemu wa Yesu abafashe bikemu none akorera ubuntu
akorera ubuntu. Ni ubuntu. Yampaye. Niba ubwo nanje utanga amafaranga ya producer gusa. Ya producer gusa. Abo niyo Patrick Nganzo nabandi baze hano. Adukubitira ibisirimba. Urumva tunezerwe. Niko bimeze. Ariko kabanze nsuhuza umukire wanje nanje maze imisa nyitaho. Ere ngaho. Yitwa Jados. Jados. Jados Lost Land. Yerere yahantu bita Beritwari umusanzu bafite indi shami ni hoteli yo ngiye mushaka kurero kuyakira bakira abageni bakiye batekera ubukwe bafite igikoni cyiza inkoko nzana kujya no je kurya inkoko yaho ibone mu muceri hariya kuri Beritwari ku gisozi kuri kwa Jados ndahabona ariko Jados rero ni umukiri ukomeye iwe rwose afite sare yakira abantu nk'ibihumbi bitanu. Abantu bahagane hari n'amacumbi meza cyane. Uri ni umudiaspora ushaka ahantu waruhukira cyangwa wasohokana umuntu ikwa Jados muri restaurant. Ngira ngo ni ibintu byumvikana rero turi kumwe na Noheli rero. Noheli ndakwibuka cyane duhura mu cyumba cyangwa mu byumba by'amasengesho uririmba usenyi uhanura hari igihe wahanuraga ubuhanuzi bw'ukuri. Ahubwo ngenero kintu nkubuzaniye kukubaza waguye uti byagenze ute ko warahindutse mbonwa ugiye mu bintu byo gutwikugize gutereka reka mbese biba big deal urahinduka burundu ubundi wagushijwe n'ikino babari umbwiye ubwira abantu bari kudukurikira ushaka kumbaza ngo nafashwe ni wafashwe ute no kuvuga ngo rero baca umugani mu Kinyarwanda ngo ihene mbi nta wizirikanya n'inziza kuko iyo uzirikanyije n'inziza na yandi nziza negera gute ifata ya mico ya ihene mbi niko bigenda njyewe Noheli kinzanye kuri kamera y'ibakamana urabizi wari wambwiye ati sinzongera kukwakira utwika sinzongera kukwakira rwose wari ukijijwe usenga ariko bantu bari hano kuyobokamana mu ntege amatwi mu nyumve abari hanze abari mu Rwanda njewe nasize ikigare cyasari baratira tobya ndetse na gashemo rekada kugendana nabaha abiyita bahanuzi bibinyoma banywa amayoga banywa amatabi bagendera mu nzira mbi bigira ngo barasenga biha ngo bararamya umva reka nkubwi hari abahanzi babiri nakundaga niyo batumye njya mu byaha yes reka ntabwo ndaje mbavuge kwanza ngiye kuvuga abantu bose bambwiye ngo tujye gusangira inzoga abashumba twari kumwe mwese ngiye kubabara bavuge abo twahure Nyabugogo mu Munda amahoro murabizi muri iyizi abo twahuriye za Batsinda na za Kagugu Iremera za Nyabisindu hose murabizi ndaje mbavuge nshyira rutonde rwanyu hanze nibyo njye mu kintu kinzanye hano nje nkuri guhunga uhunga udapfa nje nkuri guhunga kuko nijoro ndyamye marayika w'Imana yamfatiyeho inkota arani garambwira ati ko wari muzima nkuko bimbajije nibyo wafashwe ute ati genda uje kwihana ndavuga rero aho umupira urenge niho urengurirwa niho urengurirwa niba kuyoboka amazi kandi nibyo wakuzanye kuri kamera bwa mbere yego ngira ngo urabyibuke nibyo rwose ndavuga reka nsubire kuyoboka amana nanze no kujya kurara amacana asanga ataza kugira ibintu byongera mu byinshi cyangwa bakagira ngo ni batagira ngo ni byo gutwika franka ngo gutubura ariko njyewe Noheli ndi umwe mu bantu bavugaga Imana ikavugana nanjye ngasenga ariko irarisha abantu tujya ryo guhitinga no kurira ku mazina y'abantu mana we mbere ya byose usabye umuntu witwa Uwanyanasiya imbabazi Uwanyanasiya rero ubungani wawe usabye imbabazi ko ndi umwe mu bantu bamuvuze muri imihanda nkamuzamukiraho ahari yego mbabarire nibyo kuzamukira ku muntu ni byiza ari nimwe na rimwe ariko n'igihe uzamuka ku muntu bikababaza bikarengera Asiya rwose mbabarire kuba naramenyekanye mvuze izina rye nabyo byanshiriye urubanza yego kandi nibirema byiza rwose nzamusaba imbabazi tu nari kumwe oya nzakujyana icyo ndakikwemereye Asiya ni umubyeyi mwiza nzabimubwira wati Noheli ashaka kuza kugusaba imbabazi rwose icyo ndakemeye vuba cyane ibyo turabikora kandi ko sinyimpamvu mvuze ko musabye imbabazi umusaba imbabazi ziki rero sinyikeneye kujya ncanwa ngo dure Noheli wawundi wavuza se kugira ngo amenyeke ngo dure Noheli wawundi wavuza se kugira ngo atumbagire ikinzanye ni gice njewe ndashaka kuba Noheli Noheli njewe ubwanje Noheli Noheli abantu bakunda hari abamama bankundaga mbwiriza bankundaga ntanga ubuhamya bankundaga ndirimba indirimbo ndi umuhanzi mwiza ndabisimbize se bari aba Bruce Melody barusha kuririmba njewe ariko nuko mbana buze
ye umuntu nzamura irekaye abangaba ba depe nabo ba meti bo kurimba nk'abanyamurenge barabose ndabarenze nibyo ndabizi njyewe ndabiririmba ariko nivanga n'amahanga ngifurahimu yamusubwenge nivanga n'amahanga amera imvi zirutaruta uzi ko buri nkamonyo ubu ngubu nambonye ndamurenze mu kuririmba nibyo ariko mbonye sejwe ry'ibyawe yarikurake njyewe rero uyu munsi wa none nsabye imbabazi buri muntu wese wacumujwe n'izina Prophète Noheli. Yego. Nibishaka yarancumuje. Nibisha Théogène. Yego. Kandi Théogène ariko we ntari muri babandi wavugaga ba Sudan. Na warimo. We nawe ko mbona toroshye. Ariko ni namaye audio ngo Benura ngo Tikura ngo Siribuyu. Kurasiya dis. Bashidikanyaho rwose umuntu wacumuzwe n'izina rya Prophète Noheli. Umbabarire, umbabarire, nsabye imbabazi, Imana yamenye ngo nini haniranyica, rwose nsabye. Aho kugira upfa hungu udapfa. Nsabye imbabazi, kuyoboka Imana. Wari wongera kumbonaho. Oya, nakwakira, nari kukwakira se. Wari warabyanze. Utaje. Yero nakubwiye ngo umwuka w'Imana yarayanigamatiriza kuza gusaba imbabazi. Oya, ntabwo rwose umuntu uri guhunga nakwanga ko asaba imbabazi. Nakoze byinshi mana we. Nakoze byinshi bibi. Bibi. Imana ikubabarire rwose. Ariko rwose nsabye imbabazi asiye. Asiye waramukomerekeje. Asiye amusabye. None se Nohe wenda tuvuga kuri Asiye. Hari ubuhanuzi nyine wahanuraga uvuga uburyo Imana yakubwiye kugiye kumurongora biriya ntabwo byari byo rero byari ugutwika yewe musabye imbabazi naratwitse Imana imbabarire nkwika mu izina ry'Imana n'Imana nayo n'impamvu nyamwe yari imaze kumbabara kuko yo ni umubyeyi ariko n'umubyeyi ntambabarire ndarakubabarire n'abantu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mumbabarire abari muri Canada abankundaga abo twasenganaga hari abantu babwira rero ngo ngiye gusaba imbabazi umuntu bakumva ko gusaba imbabazi ngo ari ubucucu hari ibintu bidafite agaciro gusaba imbabazi ni ubutwari bukomeye cyane no cyane rwose niyo mpamvu ngiye umuntu wese wacumujwe nanjye gusaba ababyeyi bankundaga yego sha nzi gusirimba Nize sinagukunda gacha dutangiye gupanga ubyo tugiye kujya dukora ivuga butumwa mbona urabivanze mbona reka ubugiye kupena urugize ute yewe guhera uyu munsi wa none ngiye kuba umukristo muzima ariko umupasiteri wambatije bandare wanteje ibyaha n'imikoshi n'ibiki byose byo kugira ngo nkwike kubera iki nawe ntabwo akijijwe umwuka w'Imana yansabye ko nzasubira muri Yorodani nkongera nkabatizwa kuko nabatijwe n'abantu ngo niba ari abadive ngo niba ari abaki ndagushakira umupasiteri ugomba kukubatiza ndashaka kubatizwa nkajya mu nzira y'Imana nkavuga Imana nzi ndimo neza sha umva ibyo ndabikora kuko ndabizi ko ndi umuhanuzi ndabanza kujyane kwa Asiya usaba imbabazi muri kumwe nuvayo dushake Yorodani Unchaka pasteri akubatize. Icyo byose byo. Pasteri ufite ubuhamya bwiza. Umva ndabikora. Ntabwo ngiye kuba mu pasteri batwika muri YouTube. Oya. Ntabwo ari bo. Barahara abagwa abakozi b'Imana abazima rwose. Sha na pe cyangwa naje nakwimikwa vuba vuba nkakwibatiriza. Ntabwo wambatiza wowe. Nese urambatiza wowe ubwawe ejo tuvugisha. Abantu mujye mumba baragiye nuko mvuga ni nuko nafashe. Nuko nahamagawe njyewe mvugira hejo. Vuga. Ariko uyu munsi. Sinakubatiza se njyewe. Ntabwo wambatiza. Kubera iki? Ariko Joel wambatije. Njyewe Prophète Noheli kuba ndi kwihana ndi kugaruka mu mwuga muzima. Kene umupasiteri urumva? Ufite ubuhamya bwiza. Nonese njye mfite bubi. Kuko urabona impamvu wambatije mbere. Ejo mu niragize gucya ndaryama ndarota njya mu ijuru. Njubwanye nigira mu ijuru. Ngezeyo. Umuntu utazajya mu ijuru azaba agiye hano. Wahabonye gute? Mu ijuru rero. Abantu baho bahora baririmba, bahora bishimye, bavuga ngo urera, urera, Imana urera, urera. Imana njye yarantembereje mu mwuka. Inyereka no kwa Satani. Mbona umuriro abantu bazajyamo batwika, babesha, bavuga ibinyoma. Ndavuga ariko ubundi nje ndi no kunanira Imana niba wa mugabo w'igisambo mukoresha w'ikoro witwaga Zakayo yarahuye na Yesu agahinduka abo yibye akabakubira ko njewe ntari umujura mbo niba uyu muntu uyu Samusoni yaramenye ibanga darira akamunogora amaso burya n'utanogora amaso yanayatokoza birasaba gusenga Noneho nje ndi igiki? Ese baderira bo buriya ntibakunogoye amaso no? Mugashaka kuba taranogoye bakatokoza.
cyokoze niyo mpamvu na ikindi uyu ngo wicaga abana batangiriye bagiye kubwiriza Sawuli Sawuli niba arahindutse mumbabarire nsabye imbabazi munyizere nagarutse mu nzira nzima umwuka w'Imana yansanira avuga niba Sawuli yarihaniye nje ndi igiki ntacyo ndera ni Imana ndi iki kabiri na wa mwana w'ikirarago ngo yaragarutse rero njewe nsabye imbabazi abantu bose mwabonye ibintu nagiye nkora muri social media gutwika ukabona abapastere bamwe bambwiye ngo ryama ngo henanguka ngo gira gute ngo vuze induru ngo komera nkaho ndi umufana wa Rayon Sports ubu ngiye gufana Yesu Kristo ngiye kurwanira Imana ishyaka magurutse ntabwo naringijijwe ubu nibwo ngiye gukizwa njyewe Noheli ni ukuri Imana ikubareka n'izina mfite ubu nibwo rigiye kujya ryahabwa agaciro niko bimeze kuko namaze namaze ibirutsi byose narutse ntabwo nzongera kubisubiraho ndihanye hari umwana w'Imana bayicyaremwe gisha hari abantu rero wagira ngo bameze nka gihazi bafite umwuka wa gihazi baba muri comment baraje avuga ati yaje gutwika ntabwo naje gutwika ntabwo ari gutwika rwose ntabwo naje gutwika wabanje kubiganiraho cyane nakoze kuri uwiteka imana kwa baba YouTube baba aba YouTubers bankoresheje ngo nwike yego kuko yo nabona platform yo kuza kuvanga siye ngo tuzabana mbeshya ntabwo ari kubivuga kandi sinanje njye no hebwenge bwanje ntabwo bwa mfuromera ikintu nka kiri ngo barakwicaje ndabizereka uretse unyumve ni prank ndabizi ngo bugihereze yego ngo bugihereze umurongo mugari yego dis aritse ko nta n'umuntu utarazamuse muri showbiz njye waho ngeze rero sinkeneye ku umustari byo narabirenze urazi ko kuzwi se nkeneye gukorera imana nkavuga imana nubwo guhora na siya nyine mba numva bigoye ari nko gufata ikibuye ukagishira ku mutwe wanjye cy'urutare oya ariko muzahura ariko ndabimusaba rwose kandi aranyemera ndabimusaba muzamusaba imbabazi nubu ndazimusabye sabye abanyarwanda imbabazi ntabwo nzongera gutwika ubuzima bwo gutwika birangira witwitse niko bimeze ukarimbuka ukabura ubugingo hari umusore umwe w'umuramyi harya yitwa Ndera umuramyi Isayi numvishije ukuntu aririmba mbona ukuntu akorera Imana uri usengera kwa Ernest yego ni nawe wavuze yaramgati kuzi kuramya kuzi kuvuga imana neza yitwa kidendeza ubundi yitwa kidendeza ati ku imana izakugirira neza bavuye muri bya byashobiza ibyo gutweka ariko ndica navuga ni wa mugani umusore nkuyu uvuga imana neza igute ngewe nk'umuntu umustari uruho buranzi ko nge ndambara nkaberwa byane bikabije no bureba rwose uraberewe pe ndavuga turi musore rero kidendezi nawe ko aramye imana ari mu mavuta y'Imana nangere kamera nka kidendezi mve mu buzima bwo gutwikana mu mustari urumva imana neza njewe ngira ngo ni ibintu byiza cyane ni prophet Noel turimo tuganira mu byukuri buriya aho baravuga ngo umupira warengeye ni hurengurirwa impamvu asaba imbabazi akiyegiskiza ku bantu yagiye agusha mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa bamubonaga nuko nubundi yabikoreye kuri social media niyo mpamvu tuba tumuzanye kandi buriya ushobora gusigarana ibibembe bya namani hari abantu babona umuntu avuze gutya ugasanga baravuze ati wapi Noheli ari gutwika mugani nk'uko bivuga ugasanga babikuyeho amagambo menshi ugasanga namani we yakize ibibembe ariko wowe ukabiyoragura ukabisigarana rera abantu birinde gusigarana ibibembe cyangwa kubivugaho amagambo menshi ahubwo bavuge bagusengere ngo uwiteke Imana igukomeze kandi gushoboze banakuvugishe bagukomeze mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi Imana rwose igushyigikire n'ukuri irishyaka ikomeze irishyigikire none wigeze ukomoza uvuga ati hari abapasiteri twagiye tugendana abahanuzi banywa inzoga bakora ibiki n'ibiki ti nibo batumye banka ya hene nziza yaziritswe ku ihene mbi burya hari abapasiteri bakora ibyo bintu subwo ari n'abakozi b'Imana barahari bajya no ku gatuti reka bakabwiriza bagahanura banyweye suruduwiri banyweye donda ubwonko banyweye umumanura jipo banyweye mukubita umwice umumanura jipo harya ni inzoga nayo ni bwa buryo bw'unywa nyine ugasanga wavamvaye uri gufata umukristo wawe ukamubwira ibigambo by'ibihoho bidahura yo umumanura jipo barahari rwose banywe inzoga sinje kuzamamaza ariko barahari abapasiteri benshi ni nabo bajya bambwira ati wamugira igiri wakane ko mwishyamba uri umuhindi mushyashya wikiyemera mu bantu twabanye kandi ubona ngiye kubavuga ngiye kubumbura igitabo mbanze mbavuge bose ndaje mbavuge abo ba pasteri
n'abahanuzi kazi n'abahanuzi ubwabo nibo abantu bafashe umwanya bakadambwa ati noheri ngwino dusanga hangaha tukubwire mwana wacu harimo n'abavuga butumwa agiye mukomera amashyi arabagiye bahagara mwagiye muhagarika ku meza ibinyamakuru mukabafotora gutya abagiye babwiriza bahagaze ku meza ari impinja bose bagiye bazinywa na n'izisaha baba nimwumvise ngo itoro ryaje rijugunya ritenga abo bose bari bo muri ADPR nabo muri ADPR barahari nabo mu macaca asanzwe barahari rero niyo mushaka kubwira abantu ngo impamvu abantu bari gukomereka impamvu abantu bashize mu rusengero bakabaganya imijyango yakabaye nta yindi n'ukuri ko Imana barokore bakomerekejwe n'abantu bagakwiye kubomora aba bakomerekejwe n'abantu bagakwiye kubomora icyo kintu kirakomeye abarokore bakomerekejwe n'abantu bagakwiye kubomora uzi gukomerekera ahantu warukwiye waruzi kugiye kubona komorerwa ni ikibazo gikomeye bakunda kwivugisha wabona pastor arimo aranywa inzoga ngo hoyango gukizwa ngo subwisungane bwa cooperative ngo cyangwa mituelle de santé ngo gukizwa ngo ni individuel nuko bihaye abandi ngo ntabwo Herode arwanya umwana wese w'umuhungu uvutse ngahubwo Herode ngo arwanya umwana uvutse inyenyeri kaka nibyo inyenyeri yanyu yarazimye ahubwo mwebwe kuko bo barashaka no kuzimya niza abanye rero niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo umukristo araza gusenga mu rusengero afite ibihumbi icumi yageramo agahura na pasiteri w'igisambo akamubwira ati kugira ngo Imana iguhe akazi kugira ngo iguhe umugabo tanga ibihumbi makumyabiri akajya no kuguzaguza atashye imbokoboko kandi ngo Imana ngo imuhaye ngo ikingwa akazi ntari bukabone abana baricwa n'inzara ubu nkanjye hari abajya bava ngo noheri ngo buse ngo ko wihannye ngo ntuzasubire ngo mu biganiro ngo wicaranye kanyombya ngo wicarane inzovu mbiterwa n'ubuzima njyewe navutse ndi imfubyi nabayeho ndi imfubyi ntagira mama nagira data nza mu mujyi wa Kigali mba imbobo birancanga mba mu buzima bubi ntangiye kwambara gutyo ejo bundi abantu bambwira ati mwana wacu akira turagufashe amaboko ariko umuntu wese wangiriye neza Imana imuhe umugisha amen n'uwangiriye neza ntampa amafaranga akangira inama y'ukuntu nakwitwara Imana imuhe umugisha ndetse nsimira n'umuyobozi w'iyobokamana TV nta Imana iguhe umugisha amen ndawakiriye kuko uri mu bantu bafashije Imana kunkura mu mwobo yego ikindi nabwira abantu Yesu yataye inama 99 ajya gushaka imwe yari yazimiye ni njye Imana itari uyu munsi wano nimunshira urubanza nimunyibazeho muraje benshi banyibazeho ariko abazi Imana bafite umutima wo kubabarira bafite umutima w'urukundo nta udakosa reka mbabwize ukuri Imana iramutse ikuyeho rido ikingirije abantu mwirwa mwite ngo nabarukure ari abaca kuyoboka Imana ari abapasiteri bazwi nabaca kuyoboka Imana se nabo iyoboka Imana icaho abantu babatagatifu barashwe nk'uko nanjye narashwe ngese ko nayo inyuzo nkagenda nkaraswe ikibazo ni uko abantu batemera ko barashwe ngo bemere ko bahuye n'imbaraga za satani bemere ko umwambi wa Sanibalati na Tobiya wabafashe ngo baze bihane kandi iyo bamaze kumenya ko warashwe umenye n'ukuntu wagira gute wakwivura rero nagwishijwe n'abahanuzi ngwishwa n'abarokore ngwishwa n'ubwenge bwanjye bukeya ntabwo njye menya kuvuga ku bwenge bwe kuri njye sinizi niba naranize ntabwo ambwira kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu ngo ni amashuri ayo ngo nayo kwisaba reka kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka rero icyo nabwira abantu njye bona shutswe n'abantu bafite dogitora yego niko babyita harya yego na masters mu mugati mu bya mu by'Imana yego mu byo mu paraporo y'ikigero nyine ba theology abo nibo abantu bagiye banshuka bakanjyana mu buzima ubwo kuba nanywa inzoga hari video mwigeze kubona nikoreye ivide narayibonye noneho reka nkubwire impamvu y'iriya video sasa kuko njye ndashaka kwihana ibyaha nkakira iriya video hari habaye anniversary y'inshuti y'umuntu wa niyishaka Teoje yego umwe muhanuzi buriya yanywaga virunga ndi kunywa njye musteri niyishaka nywa virunga uri kunywa musteri yego hanyuma njyewe ndazigongoma nk'umuntu uzinyweye vuba utazi ibyo ari byo dutanu mbambaye ibyatsi akinzaga nibesera katsin vino n'umukoba nyinywe agashukwa ne mugani w'ijambo ry'Imana nta bwenge abafite nibyo mbana sinze kuri dutanu ntangira kubyina ntangira kuyikorera gucya mu muhanda nako mu kabari umukobwa wese mbonye nkumva nayoragura ngende nyoragura mba nk'indangamirwa nataye ubwenge yo
ariko abantu bazinywesheje hara hara abahanuzi hara ba pastor muri ya video basubira inyuma barebe hara kabari nari ndi kumwe n'umushumba umwe wambara bya bintu birandaranda hano bya bintu by'umwe by'ibibubu Kukira video yamaya mateka yo kugira nabonye ko gukorera imana nabiza n'umwaku kuyikorera neza bikaza n'umugisha niko bimeze bo sinyinywa inzoga sinyigendera muri bira bigare nsezeye connection yose y'abantu twajyanye mu kabari turayiciye rwose nsezeye connection n'abantu bamunyumve mu neza amatwi ntuzamamagara inshuti yanjye umbwire ngo ngone tujye gusangira icupa ntago mbikeneye sinshaka umuhanuzi uzampamagara ambwira ngo ngone tujye mu bagore oya ntago nigeze nsambana ariko hari ibigambo by'ibihwehwe byanyuze kuri YouTube bitavugitse biravuga ngo niyo watekereza nubikore cyo kabyibazaho bamaze kubikora yego ngo warasambanye rero yego imana imbabarira ubusambanye bw'amagambo nibi nibishe no mu bikorwa rega hajya mu bikorwa ntabyo nakoze kuko nabwo urumanuzi rese wo urerekwa ako nawe rwose urerekwa se nawe ugiye kwigira nka ntanuza ngo wawundi witwa Saru cyangwa nabaho ni bose bivuga babishye okay nta imana tubabari imana ibabarire ubwo ni bwo buzima nsezeye Nseze igikundi cy'abahanuzi banywa inzoga nseze igikundi cy'abapasteri banywa inzoga nseze igikundi cy'abahanzi banywa inzoga banatera amada bakihakana abana ibyo bikundi byose sinshatse kuvuga amazina yabo yego ndabasezeye ku mugaragaro kuri iyi tariki iki kiganiro cyo kuyoboka amana nicyo kiganiro cyanyuma abantu babonye ntago nzonde gukora ibiganiro bitwika ibiganiro abanyamakuru bya bindi bagira bahimba ama content ngo yasaze ngo turamutunguye ngo tumusanza ibintu mwa mwapanze ngiye nzajya nza nkuri ibintu bizima mfite ubuhamya gukura imana yamwicanga ngo ndi umwana muramu wanjye akajya akura amakanyara hejuru ngangitse uruhande rw'umuryango akajya ntera imigera ati wowe ntuzikamera nayimbwa mfite ubuhamya abantu mutazi mfite indirimbo mfite byinshi nzaza nkababwira njye narakomeretse hari n'igihe mubona abantu bagenda bambaye mukagira ngo ni abantu tuba twarashize dufite ibikomere byadukomerekeje buriya ikintu cyatumye nza kuyoboka amana yego ntabwo ndi gutereta abantu kuyoboka amana cyangwa se ngo nerete Joel oya ndabyumva rwose nge naje gutereta imana imana ni inyemera izanyemeza abantu yego niko bigiye kugira ngo uzatindane n'abantu uzatindane n'imana nutindane n'imana izaguhemba kandi noneho najya mvuga ngo abantu ngo muranyanga ngo nukuri ngo munyangire iki ngo mungendaho ntabwo mungendaho namaze kumenya ko ari njye kibazo hanyuma niba ari njyewe kibazo rero naje hano ngo nsenge imana igere gute impindura igisubizo kuri mwebwe nimumbona mumbone mu bwiza bw'imana kuko ibizinga byari byaranwari igikundi ariko imana numvishe imbwira ngo ibikuyeho n'imana yanjye ni ikigarure mu izina rya yesu kigaruye ariko bwo nukuri kuyama abantu bose ndabasezeye twajyanye mu tubari bakoranye ibyaha n'abanyamakuru bashaka kunywesha amakonti atatwika ndasezeye bye bye n'ubundi nzabaho ku imana igize ute nukuri uzaba ntabakoreye imana ngo yikorere amaboko yes ni profete Noe murumva ko ni ikiganiro cyiza kirimo guca bugufi gusaba imbabazi mu by'ukuri ni amahirwe akomeye cyane rero Noe hano ndi kumwe n'umupasiteri ndashaka gusengera agusabira imbaraga kuko ibi bintu ukoze cyangwa kuba watuye ni ikintu gikomeye ndashaka ko agusengera akagusabira imbaraga zo kugira ngo Imana igushoboze ni pasiteri yego ni pasiteri ari muri baba ndi birwa kuri YouTube batwika oya ntabwo atwika ni umukozi w'Imana niba ari umukozi w'Imana uvuga ijambo ry'Imana azatsinge kuko ubusinyishaka abantu nka yongo yaransengeye ansengeye numva sinzi ukuntu mbaye reka baraba kuri YouTube ntabwo mba bashaka rwose ko bansengera nabwo ntabwo bisengeye nabonye abapasiteri bakoza kuri YouTube bavuze induru hari abo njya mbona babahirikana abandi bagira gute baraba rwose n'abinda mu baba baje kuri YouTube yego
baje kwihahira baje gushaka umugati ngico nshaka rero ndashaka umupasteri Yesu yatumye uriho amavuta y'Imana udafite ibyo agendereye aza nsengere yego niba umwizeye nk'umukozi w'Imana ariko n'uyu nguyu uwe uriye Israel oyo uriya mupasteri uri uriya we rwose amavuta yaremewe ntabwo ajya twika umubwiriza butumwa uriya we rwose reka mfukame aza nsengere anya tureho imbaraga z'Imana pastor ugira icyo umubwira umusengere rwose Imana ishimwe kuko nibyigikundiro kandi nibyimbaraga kubona umuntu uhindukirira Kristo kandi akabikora abivanye mu ndiba z'umutima we Imana imuha umugisha kandi dushimiye Kristo wamubashishije akamushyiramo umutima wo guca bugufi bakundwa nshuti z'umusaraba abantu na Satani bamenya aho twakoreye ibyaha n'amakosa ariko ibanga ryo kwihana ribera mu mutima kandi rikamenywa n'Imana rero dushimiye iyobokamana ryakiriye uyu muvandimwe kandi nkuko amakosa menshi yakoreye kuri YouTube ni naho asaba imbabazi mumubabarire mumukunde n'umwana w'Imana kandi biravuze ngo mwene so nagwa mu cyaha ukagirirwa umugisha ukabibona umugaruza ubugwaneza nagukundira akihana uzabubanye ubonye umuvandimwe mwiza rero nukuri nongere nsabe abantu bo muri comment mutange comment zitanga ihumure zitanga imbaraga kuko kwihana ni ikintu gikomeye kwihana ni ikintu gikomeye ariko ubuntu twagiriwe muri Kristo Yesu biravuga ngo iyo umuntu abaye icyaremwe gishya ibyakera biba bishize uyu si noheri wo kwasiya uyu ni noheri mushya ushatse kongera kwizuza n'Imana kandi mbabwire inshuti zanjye nta kindi gitandukanye umuntu n'Imana usibye ibyaha iyo umuntu akuyeho ibyaha nta gituma Imana itamwishimira amahoro n'imbabazi by'Imana bitwikira ubuzima bwawe kandi n'umuntu wese ugiye kwandika ijambo ry'ihumure rigukomeza rigusubiza mu ibyiringiro na w'Imana ihumuha umugisha haleluya tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe tugushimiye kari wewe za kandi ugatunganya tugushimiye kari wewe urondora imitima ukamenya ibyayo mwami girira neza noheri kandi tumusabye umugisha wo kuzahura n'uriya mubyeyi yahemukiye Asia ndakwinginze kugira ngo ubwo hazaba habonetse mwami Imana ugusaba ubusabe busaba Asia gurana noheri uzagendera umutima wa Asia kugira ngo uburakari bwose yagize ku bwa noheri umwuka wera azabucururutse ahubgarukiye kandi amusaba imbabazi urakoze mwami ushoboze Joel niyobokamana abakunzi biyobokamana bose ubaha umugisha kandi umuntu wese ukurikiye iki kiganiro ahabwa umugisha imbaraga zibohoye noheri zibohora undi wese waba uri mu byaha imbaraga zibohoye noheri zibohora umukobwa umusore umumama umupapa nawe waba ubohewe mu byaha nubwo atarabona igihe cyo kwihana ariko mwami ndasabye ngo umwuka wawe ugendereye noheri agenderere n'undi wese waba kuri iki kiganiro n'abafite ibyaboshye umutima we mu izina rya Kristo Yesu niko tubisabye twizeye Amen. Amen. Pastor, murakoze cyane. Mwakwibwira abantu gatoya bamenye ngo ni Murakoze nitwa Pastor Damien Shimimana. Narinje hakubwa iki gikorwa cyo gufasha mwene data kwihana no kwatura kugira ngo asubire mu nzira kandi nibyo koko biravuga ngo mwaturira nibyaha kugira ngo mukizwe rero kwatura si ububwa ahubwo kumenya aho waturira n'uwo waturira niko bimeze rwose ariko ubundi kwatura ni igikorwa cyiza kuko uba warakoze ibyaha abantu badahari ariko iyo watuye imbere y'abantu ubukoze igikorwa gifite imbaraga z'uburyo bubiri ubukojeje Satani soni kandi kwibendera ry'Imana uba wongeye kwerekana ko ubaye icyaremwe gishya rero Satani aramwaye uwagenzaga ubugingo bwa Noheri aramwaye kandi mwumwe uyu munsi ibendera y'ubutsinzi irazamuwe kubwo kwatura kwa Noheri nawe rero udukurikiye reka ibendera y'ubutsinzi zamuke ku bwawe kubwo gufatanya na Noheri nawe kwihana ahuri birashoboka ko ari ibyo ukora abantu batazi ko ari ibyo uvuga abantu batazi ko ari imico ufite abantu batabona ariko ishoboje Noheri nyigutumyeho igenderera umutima wawe nawe ahari nawe wakwisubiramo Yohana aravuze ngo mwakwisuzuma mukisubiramo ntimwagibwaho urubanza Imana ibaha imbaraga zitsinda urubanza rw'ibyaha mu izina rya Kristo Kristo Yesu. Amen. Amen. Ngira ngo birumvikana cyane. Nohe, nuko Imana iguha umugisha kandi iki kintu ukoze
ndakubwiza ukuri ko kizakubyarira inyungu nyinshi cyane cyane ya mbere ni y'ubugingo n'umutima wawe bibohotse amen izi mbaraga umukozi w'Imana gusabiye Imana iziguhe kandi igushoboze gukomeze aharyo uri umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana YouTube channel yawe yitwa YouTube channel yanje nifunguye vuba ntanubwira abamonetize ndi kujya nshiraho indirimbo yitwa Prophet Noheli Official Prophet Noheli Official yeze mu bantu 500 ngiyo iraho ngaho munsi iki kiganiro nyaboneka gukora like subscribe no gusharinga kugira ngo indirimbo ze zigere ku bantu benshi no kumutera inkunga no kumu nabyo ni ijambo ryihumure kubona abantu basuye shene yiwe bikagenda neza cyane haba hariho na nimero ze za telefone ariko aranazivuga cyangwa turazandika no ku kiganiro ariko yanazivuga noneho kandi tugana ku musozo akagira ubutumwa bw'umwihariko yatanga cyangwa ikindi yumva yabasigaje kuvuga ubundi tukaza kuza dusoza ikiganiro murakoze cyane nimero ya telefone ni 0780 52 98 ndumva afite ikiniga cyane ndishimye mutima wanjye rabuhotse ariko nzabuhoka neza amaze guhura n'uramubyeyi yego muzahura rwose ndabimusa mupfukama imbere mvuga ati mbabarira pastor na Imana imuhe umugisha aransengeye ariko nsengeye numvaga nari meze nk'uwapfuye ubu ndumva nzutse amen hari amavuta y'Imana rero atsengeye numvishije aza muri nge urumva ko ntangiye no kuvuga kuvuga gake gake kubera ko hari umwuka navugaga cyane nyine ariko ubu ngamaze kunzenya numva ntangiye kujya mvuga nk'abakozi b'Imana kwitwara neza Imana imuhe umugisha amen kandi dushimiye umuntu wese uri bukandiye subscribe Imana imuhereza umugisha mu izina rya Yesu amen amen reka tubashimire cyane rero kuba mwakurikiye iki kiganiro tuzakora n'ibindi byinshi bitandukanye Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza amen.